Spirit loves me. Hallelujah. Hallelujah. My baby loves Anita me. loves Hallelujah. me. Oh my God. Oh. What kind And if you love. call me baby, me, I no go mind. I no go mind. I know, baby. And people are talking, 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 talking. Chi, chi, Man, chi. Hey! Kariya karirimbo twumvise Hatari. twumvise akaririmbo keza cyane ka Ivan Man Amateka. kitwa Amateka. Aravuga ati Mbese- najyaga Aravuga agiye kuririmba ngo aravuga ati aravuga ngo nakureberaga kure byaza kuza byajya kuza nk'izuba. Oya, nakureberaga kure. Nkumva naza nkakuraza. Nahise mpindurira amasaha y'ubukwe. Yego sha pendo we. Yo. Nuko byaje. Ngo wabaje gukunda ibice by'umubiri. Iyi gake gake nkabona ateye neza gahoro gahoro, nibwo nagiye nkunda. Noneho nyuma ndavuga ati ndagukunda neza kuko byakabaye. Abantu bati ntabwo byakunda, ariko nakurebera ko winjira muri studio Pendo nkumva nayo yababa we ndakwegera sinazi uyaza. Wumva naza nkakuraza. Nkabona ariko nawe wabyemera. Sinazi uyaza. None se mubona wenda mu kwinjira mu bukwe bwanyu muzinjira nko mu yihe ndirimbo kweri? He? Bitewe n'abasitari muba mwaranyuze mu mateka menshi, mwarahuye n'abagisi benshi, Muzinjira nko mu yihe ndirimbo kabisa? He? Tuzinjire mu ba ex. Oya. Yego, mbabarira rero tuzinjiriramo. Bariya. Ko nanjye hari abo nshaka guhamya iyi. Noneho hari n'ahantu bavuga ngo inana yanjye imeze nk'igitunguru. Uriya jambo niryo nshaka ko famille zizumva. Niba byumva bariyahura. Inana yanjye iteye nk'igitunguru. Aho ngaho rwose pe warakoze cyane Ado Music Advenador kwanza. Inana yanjye iteye nk'igitunguru. Urabivuga se urabizi wa mugabo, urabivuga urabizi. None njye n'igitunguru cy'ikinyarwanda pana bya bindi bakoramo salade, njye noneho imeze nk'igitunguru nka tangawizi. Tangawizi. Kwanza Sire. Nyine ivura ibintu inana yanjye. None se mazima ubona umugore wawe Pendo ha, kuburira azaba ari hatari? Ifite imisemburo rwose yashimisha buri wese pe. So rero Mbifurije uburame burenze ubwo mutekereza. Wakwifuza kuntera inkunga mu buryo butandukanye ni karibu kuri YouTube Ubudehe TV Rwanda. Murakoze cyane. Ikindi no kuri telefone yanjye mwayimbonaho kuri 0781925439, iri ndetse no kuri WhatsApp. Nokudu kata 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 nokudu kata kata kata.